umupira arawufungereza cyane umbere ka kandi buryo mukinyi murongo kapiteni Mburenga kapiteni Emblematique attention Mburenga gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese twabanye ndetse namwe dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter Media munyemerere muri kano kanya tugaruke kuri byinshi bitandukanye ndizera ko ni byishimo turishimye nawe ndabizi ahantu herereye urishimye cyane APR Football Club imaze gukora akazi gakomeye cyane ikaba imaze gusezerera ekipe ya Gadit kayo mu gihugu cya Ethiopia Somalia mumbabarire akaba ari ubwo byombi bituranye birumvikana neza cyane ndishimye nawe urishimye aho uherereye hose ni wowe wahisemo gukurikira gahunda za Sports Reporter Media kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza munyemerere nite tujya mu mukino uburyo bumwe cyangwa se mu bundi buryo cyangwa se tuhere mu buryo ubundi mukino wagiye utangira gusa ndagusaba gukora subscribe kugira ngo urusheho kugenda bigera neza ndetse nawe wimenyere byinshi bitandukanye kabisa nyemerera kabisa duhita twinjira mu mukino dore ko ari n'umukino byabanje kugorana gukurikira bitewe n'uburyo ekipe yanditse kugana ndetse ayo mpamvu ubonye igitego cya Mburenga gusa igitego ni igitego cya Charles Gilbert byagoranye kubona uburyo umuntu yakerekana uyu mukino ndetse n'igitangazamakuru cy'igihugu ikipe ya Gadit yakibwiye ati kibwiti ntago muri buze kwerekana umukino birumvikana dutangire mu mukino bwite nyirizi no mukino cyo gutangira byari byifashe bite bwo birumvikana tugiye gwera ubwo abakinnyi bagendaga baza ndetse tunde tujya mu bijyagiye bibera mu kibuga hagati birumvikana kugeza APR Football Club isezere ekipe ya Gadit kabisa ni byinshi amakipe yatangiye gukora home map n'ibisanzwe nibyo amakipe yakora home map yishyushya kugira ngo arebere hamwe ikintu gishobora gutuma amakipe yombabona resilita anzima arego ekipe ya APR Football Club mwiza bari babanjemo Pavel Nzira harimo Teruwanga Sharafiridin Shaibubu Apamasong Bemoro Prince Weredia Ismael Pichu Ruboneka Bosco Fitino Mbarenga Kapiteni Shimwe Christian Yukimimana na Victor Ombaoba Chukwe Meka mujye mu kipe Grand Kipe ya Gadidika hari abanjemo Arekadi Ariasi Mohamed Hussein Fara Osman Mohamed Pentecost Kidinachi ndetse Sofiani Zakari Abdiwar Abdurahamani Poro Auraru Watabi akaza Moro Christian akaza Osaidu Watara Kwasi akazwa Francois Bakari Randani ndetse n'uwitwa Kagaba Nicolas abo ngabo bose n'abakinnyi bari banje mu kibuga gusa mbere kujya mu mukino cyo gutangira ikipe ya Gadit kanze ko televiziyo y'u Rwanda yari akwerekana uyu mukino besabye n'abayahise isaba n'abandi banyamakuru kudafata amashusho y'uyu mukino ubwo ngo tayari twamaze kwinjira mu mukino ndetse n'inyirizina ibyavuye mu mukino umusifuzi Idriss Mohamed wo muri Eritrea nawe niwe waje gutangiza umukino cyo gihe birumvikana pe yatsabwaga gutsinda ibitego byibura biri hejuru ya bibiri cyangwa se kunganya ibitego bibiri kuri bibiri rukumvikana ni kimirumvikana Gadit katangiranye amakosa menshi mu mukino ari ku nota 10 birumvikana ndetse ku nota 13 abafana ba PFC nibwo barabatangiye kugera bagiye muri stade izamo abafana birumvikana ku nota 15 ngo rikubwira uko umukino wagiye ugenda waje ikipe iri gushaka uburyo yinjira mu mikino birumvikana ni Gadit ikipe yitwaga kiri mu rugo ni ku nota 18 PFC yatangiye kugerageza amahirwe ni mu gihe byari byananiranye kwinjira mu rukuta rurinze izamu rya Gadit Nshimiyimana Ismael Pichu atangiye gutera amashoti akomeye agana mu izamu umupira we wa mbere witambitswe n'abajya Somalia ugana muri korone birumvikana byagiye gukomeza mu mukino mu minota 20
kipi mukino uri gukinirwa hagati mu kibuga cya Gaditka amata 22 igenda biza nibwo gice cya mbere cyaje kurangira nibwo bigikijya kurangira kagaba ni Kras waruvuye kuvurirwa hanze yahawe ikarita y'umuhondo umukino wakomeza amakipe yombi aza kujya hafi kuruhuka nibwo Sharaf Eldin Shaibubu nawe yahawe ikarita y'umuhondo biza kurangira igice cya mbere kirangiye ari ubusa aku ubusa igice cya kabiri gitangiye nibwo Apr Football Club yatatse ndetse iza gukora impinduka ku mutamino wa mutama 1046 umutoza Thierry Frogeur yakuye mu kibuga Ismaël Pitcha shyiramo kwitonda Are bakana we waje kujya uruhare runini ndetse nawaje no kwitwara neza nako ku munota 53 ruboneka nawe yaje gutera umutambiko w'izamu birumvikana biza kurangira umupira uvuyemo ku munota 55 bamwita Joseph Apam Asongwe Bemoro kabisa yahise ayishyira umupira mu rushundura ngira ngo byinshi no kubibona ni Joseph Apam Asongwe Bemoro wabibonye iyo foto nayo iri kuyikwereka umupira uri mu rucunda ni igitego cya mbere cya Joseph Apam Asongwe Bemoro ubwo yaratsinze igitego birumvikana igitego cya mbere bya mukino waje gukomeza ikipe ya Gaditka nayo iza gusimbuza ubwo yakuyemo Paul Arukani hazamo Pentecoste Obiechuna niwe na wahise azinjira mu kibuga nibwo nanone kuri ikipe ya Apr Football Club ku minota 37 yakoze Rampasoma havamo Apam Asongwe Bemoro wari watsinze igitego hajyamo Jiriberi imugisha nanone ku munota 38 ikipe ya Gaditka nayo yakoze Rampasoma Mohamed Abdoura kuva mu kibuga ya mutoza wa Mohamed Abdoura kura mu kibuga witwa François Bakari Randari ashyiramo Isumani Saburi yumwe ku munota 70 aza kubona umuhondo ni Pavel Nzira biza gukomeza umukino urakomeza bageze ku munota 86 nibwo uwitwa Mugisha Gilbert yaje gutsinda igitego byagitsinze ku minota 88 biza kurangira ekipe ya Apr Football Club ibonye amanota 3 ndetse inabona icyo gukomeza muri round yindi ikurikira kugira ngo irebe ko yajya yirebe ko yakomeza urugero rwa rwo gushaka uko yakina ni ukino wanyu ndetse ekipe ya Apr Football Club ikaba ikorana na ekipe ya Pyramids yo mu gihugu cya Misiri ni ku itariki 16 z'ukwezi kwa nibwo Apr Football Club igomba guhura na Pyramids ndetse ubona ko zigomba kujya hano i Kigali ndetse umukino wo kwishyuruka zabera mu gihugu cya Misiri muri Egypt ekipe ya Apr Football Club yagiye gusura ekipe api rapide kabisa ubwo ngubwo nibyo ngibyo nuko umukino wagenze nyuma yuko ari umukino watangiye uguranye Gaditka yanga ko hari umuntu n'umwe yerekana umukino cyangwa se yanga ko hari umuntu n'umwe ufata amashusho abagiye bafata amashusho ni uburyo bwa telefone birumvikana ku buryo bitari ifite quality nziza cyane ku buryo ngiye nari guhita mbibazanira gusa ndizera ko mukomeje mwanyuzwe n'uburyo umukino mbanyuriye muri make uburyo umukino wagenze ndetse n'uburyo Apr FC yitwaye ndetse abakinnyi bakomeye cyane barimo Sharaf Eldin Shaibubu bose bitwaye neza cyane ariko uwitwa Apam Asongwe Bemoro bamwe benshi bamudutagaho ubu ngo batangiye kugenda babona Apam Asongwe Bemoro uwo ari we ni umugabo ukomeje kugenda agaragaza ko ari umukinnyi ukomeye cyane